Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Cafe Energy. Igitondo cyiza kuri mwe mwese mukomeje kumva Energy Radio, aho muri hose mwaramutse neza, mwaramukanya amahoro y'Imana. Nizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye by'igihugu, bari kutwumvira kuri 88.8 n'ibice 8 FM. Mwaramutse mute. Abari kutwumvira kuri 90 n'ibice 3, mwaramutse amahoro y'Imana bane namwe. Namwe muri kutwumvira ku 107 n'ibice 3, reka mbabwire ngo mugumire muri aho murakomeye. Harabari kutwumvira kuri y3@energy.rw muri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga. Reka ndambura amaboko mbahobere kubera ko namwe ndabakunda cyane. Nshimira cyane abantu twabanye muri iki cyumweru, abantu badahwema kumva ikiganiro Cafe Energy, abantu barimo witwa Are, abarimo Bimenyimana Faustin, abicyitegerezo bose mwabanye natwe muri iki cyumweru. Reka mbashimire mbikwiye ku mutima. Nk'uko mubizi, aya masaha ni amasaha yo kuy'ikiganiro Cafe Energy. Ni ikiganiro cyubakira ku mateka y'abantu babaye indashyikirwa, hanyuma twebwe tubyumvise bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu. Nge nitwa Nkindi Patrick. Ku munsi w'ejo nahuye n'umwana wiga amashuri abanza, twahuriye mu Kinigi, yiga mwaka wa gatanu w'amashuri abanza, yitwa The Ben. Yarambwiye ati ibishoboka byose bishobora kubaho sinumva ikiganiro Cafe Energy byambabaza, uwo munsi sinana kwiga. Rero ntabwo kuba wafata icyemezo cyo kutiga ntabwo byaba ari byiza, niko namusubije. Ariko kandi nanone nawe nabyo bituma mbonera kukubaza ngo ese uramutse ukora akazi utishimiye uyu munsi wakwemera gukomeza kugakora? Hari igihe bishobora kuba byatewe no kuba urimo gushaka amaramuko, uvuga uti wenda ninkora ibi ngibi abana banjye bararamuka, cyangwa se ninkora ibi ngibi ndabasha kubona udufaranga nkoresha umusatsi wanjye, ninkora ibi ngibi ndabona agatike cyangwa se ndabona agasabune. Yego, nibyo, ibyo birashoboka, ariko se nibyo bintu bikwiriye ko uzahora ukora buri gihe cyose? Ni ukubera iki wumva wajya ukora cyangwa se wakwifuza gukora ibikuganisha ahandi hantu habi? Reka nkubwire ko ubuzima bw'uyu munsi, ubuzima turimo uyu munsi, reka bwire kutubera imbarutso yo kwiroha mu mwobo, kandi tubona ko uwo mwobo ari mubi tutazana wikuramo. Nanoneho ijambo ryitwa iyo menya ntirikarange amwe ntirikabe amwe rimwe mu magambo ukunda kuvuga. Abanyarwanda bavuga ngo iyo wirinze, iyo kuyo wirinze kuvuga iyo menya uba warageze iyo ugera. Ikiganiro Cafe Energy cyo muri iki cyumweru cyatambutse, turimo kugenda tugana ku musozo. Twagarutse ku nkuru y'umugore witwa Judith Hildikantengwa. Uyu ni umunyarwandakazi ufite na mama we w'umugandekazi, papa we ni umunyarwanda, birumvikana. Ibihugu byombi yagiye abibamo mu gihe cye cy'ubuzima bwe, kubera ko ikinyarwanda Kantengwa kivuga neza ku buryo butomoye, icyongereza ikigande abivuga neza rwose. Kantengwa rero yiyongereye izina Hild nk'izina ry'uwo bashakanye, izina ry'uwo bashakanye. Uyu mugore rero ni umunyamideli ukomeye cyane, wajya uhagarariye igihugu cya Uganda mu birori bitandukanye byo kwerekana ibihembo, byo kwerekana imideli, kandi akagenda anakuramo ibihembo byinshi. Uyu munsi wa none yibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Wenda nkivuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushobora guhita utangira kuvuga ko yakize, yagize iyage. Yego, nibyo, ariko se byagenze bite kugira ngo yigeze agere kuri iyi ngingo? Nkwibutse muri 2013 uyu mugore kuri internet hakwirakwiye amafoto ye yambaye ubusa, maze siramwota kweri kweri. Biragenda bisa n'ibyibagiranye, bigeze 2018 ya mafoto arongera ahagaruka ndi. Icyo gihe muri 2018 inzego zishinzwe umutekano zamutaye muri yombi, zimushinja gukora ibiteye isoni, gushyira amafoto ye yambaye ubusa ku karubanda.
Uyu mugore ariko rero ikiganiro yigeze kugirana na BBC akaba atuno numureke mbabwire mbohoke maze igihe kinini mbigendana ariko reka mbivuge kugira ngo wenda n'abandi bakobwa cyangwa se n'abandi badamu byabayeho barwaye indwara ihohoterwa bakorewe bafite ikintu kibari ku mutima bakorewe kitari cyiza mbibabwire nabo babyumve burya ntago ushaka kugera ku ntego yawe ntago ushaka kugera ku kintu cyiza utiyemeje kurenga ibi bibanyuzemo mu buto bwe uyu mugore twabonye ko afite imyaka 6 yonyine papa we na mama we ngo bahoraga barwana papa bita mama we bitangaje igihe kimwe rero yaje kubona ko byaje kurangira avuga ati ariko rero reka nisubire iwacu nigire ku umugore yaje kwahukanira mu Rwanda kwa nyirakuru cyangwa se kwa nyirabukwe ngo ni kwa nyirakuru akantengwa hanyuma ni naho kantengwa yaje kurererwa afite imyaka 15 bwari buke akajya mu gukora ikizamini cya leta cy'amashuri abanza tuvuga urumva byari nko ku cyumweru kubera ko ibizamini bikora gutangira ari kuwa mbere ubwo byari nko ku cyumweru muri iryo joro umwe mu bagize umuryango wo kwa se wari uri i Kigali nyine birumvikana yamufashe ku ngufu yari yamufata ku ngufu birangirira n'ikizamini yagombaga gukora ejo kantengwa kivuyemo ntiyajya kubikora ahitamo guhunga kubera kumva ko ikintu kimubaye atabasha kucyakira yarahunze ntiyagaruka mu rugo yajya kwibera mu mazu gushakira inzu abamo mu gace ka Nyamirambo mu mujyi wa Kigali aho yaje kwinjira mu itsinda ry'abaririmbyi bakajya baririmba mu tubari basoroma indirimbo za Bashane ya Twine ibyo bikoze nk'ushaka amara mu kubyama indi nakubwiraga ese akazi ukora ugakora kuko ari ushaka gukora cyangwa namara muko ku myaka 17 yatangiye gukora mu kabari noneho agakundwa n'abagabo babakire akundwa n'ibyamamare yarazweho kugira gukundwa na benshi umva yarakira umwana muto afite itoto ubwo yakoraga muri aka kabari rero umugore umwe yaramubwiye ati nyamuneka nshobora kukubonana akazi keza igoma ku mugezi igoma rero ibyamubayeho ntabindi joro ry'iryambere ageze igoma yagiye muri restaurant ari kumwe na wa mugore ndetse n'inshuti za wa mugore ndetse na nyiri iyo restaurant byamubayeho naho yafashwe ku ngufu aho bavuga ko yakangutse ari kubona imbunda zo mu bwoko bwa AK-47 arizo zimuri ku mutwe abasirikare babiri ngo baraye bamusambanya bamusimbura naho barangije baramureka aragenda ni igikomere kindi kiyongeraga ku bikomere yagize mu buto bwe kuva mu bwana bwe byari bigoye rwose kuba yahinye icyo yabivugaho birashoboka ko umuntu umwe ashobora kwisanga umuntu urugero n'umuntu runaka ntago mvuga ko ari wowe urimo kunyumva cyangwa urundi ashobora kwisanga muri situation nk'iyo ashobora kwisanga muri ubu buryo akaba ati ko ndi hanze y'igihugu nkaba nafashwe ku ngufu nkaba nta kintu ntawe ndi buregere ubundi nkunda gukora iki agahitamo ahubwo gukomeza gukora iki ntacyo mvuze nawe uracyumva niyo mpamvu rero uyu munsi niba uri gukora akazi wenda ari kubwamaramuko cyangwa se uri mu nshingano kubwamaramuko ari akazi udakunda birashoboka ko akazi udakunda birashoboka rwose birashoboka tuvuge nk'iyo uganiriye na bamwe mu bakobwa cyangwa se abagore bakora umwuga w'uburaya ukamubaza uti si mubiterwa n'icyo bitewe n'iki abenshi 98% igisubizo baguha bakubwira ko bari mu kubikora kubera ko bashaka amaramuko bakubwira ko babyishoyemo kubera mu kuba ari babigiyemo kiri abana bamaze kubyara basanga bari gushaka kwita ku bana kuri abo bana bavutse batateganyijwe bikarangira nyine bakoze ibishoboka byose kugira ngo bisange babashije kubatunga muri ibyo bishoboka byose rero harimo no kuba bakomera gukora ako kazi ariko wenda sinako konyine hari n'indi mirimo myinshi umuntu runaka adashobora gukora usanga umuntu akubwira ati ngiye buriya rwose pe oya sinajya kuba umushumba ariko rimwe na rimwe ugasanga nyine uzarebe nk'abana bari ku muhanda b'abana batagira imiryango bataha mu yumva ati kuki wavuye iwanyu akubwira ati mbonye aho njya nahajya mbese ni n'ugushaka amaramuko nibyo igihe cyo gushaka amaramuko kirashoboka
ariko kugira ngo ugere ku ntego wihaye za ntego rufite ishaka kuvuga uti ndumwana wo ku muhanda wenda simfite homba ariko mu ntego zanje nifuzaga kuzorora itungo izo ntego ntago iyo tungo waryorora ku muhanda birumvikana birasaba kuzabona aho ujya kuba cyangwa se kuzashinga hawe ushobora kuba wenda nkuko nabivugaga kuri aba badamu cyangwa se abakobwa bakora ibyo twita kwicuruza akaba wenda yarakuze yifuza kuzaba umwarimu kazi yarakuze yifuza kuzaba umuntu ukomeye yarakuze yifuza kuzashinga kikabari cyangwa se akagira urwe rugo akagira uwe muryango buri wese muri twe abafite intego nziza nubwo dushobora kunyura mu buzima bushobora gutuma ya ntego dusa nk'abayitandukira ariko se mu gihe turimo gushaka uburyo twakwiyuburura ngo dusubire mu byiza ni ngombwa ko duheranwa cyangwa se birakwiriye ko duheranwa n'akazi kabi turimo n'akazi tutishimiye twanduriza izina turimo gukora nujya mu kazi uri kubera ko wicuruje nujya mu kazi kubera ko waryamanye na shobuja nujya mu kazi kubera ko watanze ruswa kwa shobuja bizasaba ko ukomeza gukora icyo kintu mumenyereje kugira ngo ukagumemo nibyo koko kubera ko wumva uri mukuru kubera ko wumva nta kibazo ntacyo bigutwaye ni mu bikora rimwe nta kibazo ni mu kubera kabiri nta kibazo ariko ujye utekereza uti ko mbikoze inshuro imwe bikagenda neza nakora ibi ngibi ku nshuro ya kabiri bikagenda neza aho ntihagaruka undi muntu undi mushyashya waguhaye akazi akeneye bizagenda bite kuri wowe ahangaha bizatangira kuvamo urwiyenzo nanone ushobora gutangira ushobora kuri gukora imirimo idashobotse imirimo utari witeguye kwirengera ingaruka zayo nyamuneka turi bakuru ushishoza nawe utazisama wasandaye ukicuza bitagishobotse impamvu twagarutse ku buzima bwa Julius Kantengwa yanyuze mu bintu byashoboraga gutuma mu by'ukuri ucyumva inkuru ye wisanga vuta uyu muntu ariko yari indaye uyu muntu ariko yarakwiye gukora mu rugo uyu muntu ariko yarakwiye gukomeza kwikorera mu kabari cyangwa se uyu muntu yarakwiye kubaho mu buzima bwo kwicuruza kubera ko wibuke ntigize akora n'ikizamini cy'amashuri abanza wibuke yafashwe ku ngufu akiri umwana mutoya wibuke yakoze mu kabari akiri umwana muto udafite imyaka 16-17 wibuke yagiye gucuruzwa hanze y'igihugu gifite imyaka muri 17-18 yarafite byarashobokaga ko iyo aza kutagira intego ihamye yo kuzaba umunyamideli yari bugume muri ibyo ngibyo nawe cyaba cyarakubayeho icyo ari cyo cyose ubuzima wari mu kumbwa ari bwo bwose nibwo waba urimo gushaka amara muko nubwo waba warinjiye mu kazi kubera ko wacurujwemo cyangwa se hari ukuntu byagenze komeza gushyira umutima n'imbaraga n'ubwenge bwawe ku ntego yawe yo kuzabamo icyo wifuza kuba cyo nimba rifuzaga kuzaba umuhanzi wizi bukira uracyafite iryo jwi uracyafite iyo mpano kabone nubwo waba ubyaye gatanu kabone n'ubwo uyu munsi wa none waba hari nk'ikintu cyakubayeho uyu munsi ukisanga uri mu igororero by'igihe gitoya sanga cyangwa by'igihe utamenye ukuntu kingana ariko humura zikomeza kuzirikana intego wari ufite mu buzima bwawe uvuga uti iki ngiki nicyo cyampindurira ubuzima amagara araseseka ntayorwe nyamuneka irinde guhemukira ubuzima bwawe uyu ubuzima bwawe urimo kurengera inyungu z'igifu uyu munsi umwe gusa ndarandiye biraba bikemutse ntakundi utsange uhemukira ubuzima bwawe duhinduye ingingo gatoya ikindi kintu twagarutse muri iki cyumweru ni akantu uriya mw'abantu mwe isi nyankunda kukubwira ko ari urugendo ni ishuri ni ubuzima bwo muri isi ntabwo ufite protocole yubatse neza turabizi iyo uri mu muhanda ufite icyerekezo urimo kujyamo hari igice cy'umuhanda uba ugomba kunyuramo hari n'igice cy'umuhanda utagomba kunyuramo hari ibyapa uba ugomba gukurikiza hari umuvuduko hari ahamanuka uramanuka ahazamuka ukazamuka iki ni cyo twita protokole y'umuhanda rwose ni uko biba bigomba kugenda
Buriya niyo wayishe protocol y'umuhanda ukajya gusubira inyuma ukagenda ikijya nyuma ntago bisaba kuva muri cyakerekezo cyawe ahubwo ikintu bigusaba ni ugucana ya matara y'inyuma agaragariza uri inyuma ko urimo gusubira inyuma kugira ngo umutaza kugonga mbese umuhanda ufite protocol nziza ariko urugendo rw'iyisi rwo biratandukanye uyu munsi bari hasi hejuru byakunze byanze ntaguze ngo birakunda ryari ntaguze ngo biranga ryari noneho ukagerageza kubaka ikintu gikomeye muri wowe mu buzima bwawe ukabusanga nabwo ntibikunda kera tukiri bato twakugendaga kujya twubaka ibyitwa runonko murayizi neza ukagira gutya utangiye kuyuzuza utangiye rwose kushaka kuyuza washyiraho ka kanonko kanyuma twakwita nk'agasongero ukabona yose irahirimye tayari cyangwa se ukayicanira ukaba wayuje nta kibazo ugacanira ugakobe kigatangira gutukura harukuntu yabanzaga kuba umukara kandi kanya gahinduka umutuku ukumva ibinonko bitangiye no guhumura bakabanga runonko yahomoye aho ngaho twatangira kuririmba ngishya runonko ndi umugenzi cyagiye imaze gutukura wajya kubona ukabona bya bindi twitaga kumeninda kwa kundi kumeninda ni kwa kunda kuragamo ya makara cyangwa se ryavu y'imbere kugira ngo washe gushyiramo ibijumba cyangwa se birayi ukibeshyaho gatoya ugakoma ku kinonko ewana byose bigahita bigwa muri icyo gihe muntu wanjye umwana muto wabagura aho ngaho yashobaga kubigenderamo cyangwa se kubirenganiramo bamwita umutera mwaku cyangwa se nanone iyo ibyo bitabagaho ntihaburaga mugenzi wawe kubwira amagambo yo kuguca intege bikaba byatuma ucika intege ugahagarika kubaka runonko ubundi bushyashya mu by'ukuri reka babwize ukuri kubaka runonko ibi binonko ntabwo ari ibintu runonko ibinonko si ibintu bikomeye si ibintu samatafari si ibyuma ni ibintu si ibintu bikomeye ku buryo wavuga ngo ndabyubakisha ikintu gikomeye kiri burambe ariko kubitondekanye neza ukabigerekeranya ukurikije uko ubona byakagombye kuba bikorwa ndakubwiza ukuri bituma runonko yuzura ndetse ukanayotsa ukayicanira bigakunda nta kibazo igize ibi rero byo gucanira byo kugerekeranya ibinonko nabyo ubwabyo bidakomeye ukabigerekeranya ubizi neza ko bidakomeye ariko kubera ko bidakomeye ukagerageza ukurikije iyo protocol ukagenda ubitondekanya neza mu buryo bukwiriye ubitangire ubigereranye nk'intambwe utera muri ubu buzima ubigereranye nk'intambwe utera muri ubu buzima ntabwo byoroshye kuba wagerageza kubaka ikintu gikomeye mu ntege nkeya zawe ntabwo byoroshye kuba ufite amashuri makeya ngo wumbwire ko ibyo uzakora bizamera nk'iby'umuntu wenda warangije Harvard cyangwa muri MIT cyangwa uvuye kwiga hanze ntabwo byoroshye ko wakweza imyaka urumva mu karima kawe gatoya ngo wizemo imyaka ingana neza n'iyo umuntu ufite gitari ntabwo biba byoroshye ko ujya kubona ugiye koza imyaka rwose imvura wajya kubona imvura yaje irabitwaye mu mutima wawe wumva usenyutse wajya kuba ku rugo bakakwangisha uwo mwakundanye bakakwa urabizi neza wajya kwiga muri sekisiyo bya bindi tuvuga ngo tugiye guhitamo sekisiyo tuziga bagatangira kuguca intege bati ibyo bintu ugiye kwiga nyama nta kintu kirimo nta kazi uzabona kandi muri wowe nibyo bintu ubona ko niryo tafari wari ukeneye niyo runonko niko ka runonko kanyuma ka kanonko kanyuma wari ugiye gushyiraho ugatangira gucibwa intege n'indeshyo yawe cyangwa se n'igihagararo cyawe ukigiranye n'abo muri kumwe icyo ngicyo ubifate nk'ibinonko byubatse ubuzima bwawe ubuzima bwacu busenyuka isaha iyo ariyo yose ni kimwe na runonko bigizwe n'ibintu bidakomakomeye ariko gukurikiranye neza kugerekeranya neza ibinonko bikwiriye bishobora gutuma tuba abantu tuba runonko zikomeye gukurikiranya intambwe zacu ntoya bishobora gutuma dukora urugendo rurerure kandi kwihutisha intambwe zacu kabone nubwo zaba ari ntoya tukazihutisha ku muvuduko mwinshi bishobora gutuma twihuta cyangwa se rimwe na rimwe tukiruka kuko uri umugore bagatangira gushaka kuguca intege ko hari ibyo utashobora ngo ntibashobora kubaka ntibashobora kuba umufuri ntibashobora kuba ukora amashanyarazi kuko uri muto mu myaka bakaguca intege ko hari ibyo utashobora gukora kubera ko uri umukene bakaguca intege ko hari ibyo utemerewe kubera ko utize hari aho utagera ntabwo buri gihe ntabwo bakubwira ko hari ibyo udashoboye baba bari kukubwiza ukuri hari abantu babona ko hari ibyo utashobora ko hari ibyo udashoboye nyamara buriya baba barimo kukwibeshyaho kukwibeshyaho mvuga ni uko wenda barabibona ko hari ibyo udashoboye ariko wowe ugomba kubereka ko ibinonko byawe
bya binonko bya runonko yawe wamaze kubishyiraho ku buryo bishobora kuba byakomera umuyagura kubitobi ukagenda. Kugira ngo umve neza twifashishije tubyumve neza twifashishije inkuru y'umugore witwa Samia Suluhu Hassan yagiye ku mwanya wa president nyuma yo gusimbura bwana Pombe Magufuli John Joseph wazere perezida wa Tanzania waje kwitaba Imana muri 2021 mu kwezi kwa gatatu azize uburwayi bw'umutima nk'uko byatangajwe. Aza guhita asimburwa rero na Madamu Samia Suluhu wari vice perezida we nk'uko itegeko nshinga ribiteganya ko ari ugomba kumusimbura ayagomba gukomerezaho manda ye. Samia Suluhu bivuga ko ari umudamu w'umuhanga wakoze ibihambaye muri politiki ya Tanzania akaba n'umuyoboke w'idini ya Islam. Afite impamyabumenyi zitandukanye nko muri 1986 yahawe impamyabumenyi muri kaminuza y'ibyanye n'ubutegetsi 92 kugeza 94 yigaga muri kaminuza ya Manchester mu Bwongereza aho yakuye impamyabumenyi mu by'ubukungu. Muri 2015 yabonye indi impamyabumenyi yo ku rwego rwa masters bigendanye mu bijyanye n'iterambere ry'abaturage. Ariko ibyo byose ntago byamwemereraga, ntago hari abantu benshi batabonaga ko ibyo bintu kuko kashoboye kuba yaba president. Muri 2000 yiyamamaje kuba president aza no guhita atorwa rwose. Jakaya Kikwete yaje kumugira ministry ushinzwe icyo bita state affairs. Hanyuma muri 2015 Pombe Magufuli waruhagarariye ishyaka chama pinduzi yaje guhitamo uyu mugore nk'umuntu bagomba kuzafatanya akamubera vice president. Kubera urupfu rwa Magufuli rwabaye tariki ya 17 Werurwe 2021 Madame Samia Suluhu yahise amusimbura kuri uyu mwanya itegeko nshinga ribiteganya nyine. Abanyatanzania benshi ntago babihaga amahirwe bwa tuyu mugore rwose ko tutamuze muri politiki. Uyu mugore wicishiriza make, uyu mugore utavuga, uyu mugore utazwiho uzwiho kudahubuka no gufata ibyemezo bikakaye, uyu mugore ibintu azabishobora. Bamutegaga iminsi nkuko nawe munsi washobora kugutega iminsi. Uyu muhungu utagira inzu, uyu muhungu mukundana utagira akazi, uyu muhungu bagatega iminsi umuhungu mukundana cyangwa se umukobwa mukundana bakagutega iminsi kubera kutize, bakagutega iminsi kubera kuwenda ufite ubana n'ubumuga, bakagutega ufite ubumuga mumbabarire, bakagutega iminsi kubera ko wize section mbi, bakagutega iminsi kubera ko ufite umurima muke mutoya bakaguweza bikeya, bakagutega iminsi kubera ko uri umusaza. Niba hari uwakubwiye ko hari ibyo udashoboye cyangwa se utashoboraye, yikubera ibicane igicantege, yikubera utuma urekura intego wari ufite cyangwa se utuma urekura ibyo watangiye cyangwa se ushaka gutangira kubona kandi wowe ubibona ko bishoboka. Gerageza kugerageza n'intambwe itari mbi kuri buri wese yatera imuganisha kugera ku byo yifuza. Nk'iyo runonko yamanukaga ikagwa ntago byavuga ko uwo munsi utari buryo runonko warongera ugashaka ibindi bintu ukongera ugatangira bushyashya. Nakubwiye ngo ibinonko bigeranye n'intambwe zawe uwubaka muri ubu buzima, ubuzima ubigeranye nka runonko urimo kubaka kubera ko bushobora gusenyuka cyangwa se bugasubira inyuma ariko ntibivuze ko bibivaho burundu. Intambwe utera, ibikorwa ukora, amajoro ubyuka ujye gushaka akazi, amajoro ubyuka wiga uri gukora etide kugira ngo ubashe kubona amanota meza, ibyo ukora byose ubigeranye nk'aho ari ikinonko urimo kugereka ku bindi binonko. Isaha n'isaha ushobora kugigerekaho nabi kikagwa, ariko iyo nimba binaguye wizibukira ongera ushaka ibindi binonko, ushaka undi muvuno watuma runonko yawe yuzo. Nitwa Nkindi Patrick, tuzongere kuwa mbere. Bye. Cafe Energy. Ikiganiro Cafe Energy ni ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu guhera saa 12:30 kugeza saa moya za mu gitondo. Ni kuri Energy FM 88.8 radio y'icyitegererezo.